Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi ku wa gatandatu tariki ya 21 ukwezi kwa gatatu 2020. Amasomo matagatifu aratwereka Imana nyir'impuhwe, akanatwereka umuntu uyisuzugura, uyitera umugongo kandi ariyo imubeshejeho. Iyaba umuntu yamenyaga icyubahiro cy'Imana, ngira ngo yajya agenda akoma amashyi cyangwa yunamye ayisingiza. Nyamara si ibyo Imana ishaka, icyo Imana yifuza ni umutima wacu. Tuyumve kandi twakire ikitubwira. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ozeya, umutwe wa gatandatu, umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu. Nuko muravuga muti, nimuze tugarukire Uhoraho, ni we wadukomerekeje kandi ni we uzatuvura. Ni we wadukubise azomera azomura ibikomere byacu. Nyuma y'iminsi ibiri azaba yaraduhembuye, ku munsi wa gatatu aduhagurutse maze twibanire. Imana ni umubyeyi. Hari igihe nitegereza ababyeyi bikatuma numva impuhwe z'Imana. Umwana akora icyaha, umubyeyi we akamuhana, yarangiza akaba ari we umuhoza. N'Abayisiraheli baracumuye, bahura n'ingorane cyangwa ingaruka z'ibyaha byabo, bati Imana niyo izadukiza, niyo yatumye bigenda gutya. Kenshi umuntu iyo amaze kugira ibyago abyitirira Imana, byose n'ibyo yikoreye cyangwa yikururiye byose akabigereka ku Mana. Bati nidushishikarire kumenya Uhoraho, nta shiti azatunguka nk'umuseke ukebye, azatugeraho ameze nk'imvura yuhira imyaka, mbese nk'uko imvura y'umuhindo isomye ubutaka. Umuntu iyo acumuye cyangwa ari mu byago yibuka Imana. Ndahamya ko muri ibihe turimo by'ikigeragezo cya coronavirus, abantu benshi barimo kugarukira Imana. Nabyo si bibi, ariko kandi tujye dukunda Imana n'igihe bigenda neza, n'igihe nta kibazo dufite, n'igihe bigaragara nk'aho ntacyo tuyisaba usibye ko umuntu ahora ari n'umukene. Gusa Uhoraho ni umunyampuhwe, ntajya yitiranya umuntu n'icyaha cye. Agaciro k'umuntu gahora imbere yayo, imbere y'Imana, kandi Uhoraho ahorana igishyika cy'ababyeyi. Muvandimwe, garukira Imana. Nyagasani araguhamagara, arashaka kukwiyegereza. Yewe Ifurayimu, nkugenze nte koko? Nawe Yuda, nkugire nte koko? Urukundo rwanyu ni nk'igihu cyo mu gitondo, cyangwa igihu cyumuka ako kanya. Urukundo rw'umuntu ni urumamo, akunda Imana akanya gato kandi akisubiraho akanya gato. Bavandimwe, twibuke ko turi mu gisibo, dusaba ingabire yo guhinduka. Buri wese afite icyo yahinduka kugira ngo agarukire Imana. Nicyo gitumye rero mbahanisha abahanuzi, nkabigisha amagambo avuye mu kanwa kanjye. Bavandimwe, ijambo ry'Imana riti, nshimishwa n'urukundo kuruta ibitambo, no kumenya Imana bikandutira ibitambo bitwikwa. Ibyo waha Imana byose, warangiza ukayima umutima wawe, ntacyo byayimarira, nta nubwo yabishima. Mureke duhe nyagasani imitima yacu, maze aduhindure uko we yifuza ko tuba. Turazirikana kandi Zaburi ya 51, tukazirikana n'ivanjiri ya Luka umutwe wa 18 umurongo wa 9 kugeza ku wa 14, aho Yezu yongera gucira umugani abamwumvaga, ati habayeho umuntu wari intungane, abantu b'intungane bagasuzugura abandi bose. Bavandimwe, hari igihe Imana itugirira ubuntu, maze ubuntu bwayo yatugiriye tukabukandagiza abandi.
ukiga ukirengagiza abo waruzi cyangwa ukabasuzugura ugakira ukiwagirwa gukinga ukibuka ko nawe wigeze gukena mbese Imana yakuvana mu kibazo runaka ugahita wibagirwa ahubwo ugatangira kwirata. Yesu rero yaciye umugani abwira abantu bita intungane bagasuzugura abandi bose kandi mu by'ukuri ninde wakwemeza ijana ku ijana ko ari intungane? Nyagasani ntawe, kuko witaye ku byaha byacu nta n'umwe warokoka. Yesu rero arababwira ati habayeho abantu babiri bahurira mu ngoro baje gusenga, umwe yari umufarizayi undi yari umusoresha. Twibuke ko abafarizayi bari bazi iby'Imana ndetse bagaragaraga nk'abantu bize basomye basobanukiwe, abantu bagaragara, abantu bazi iby'amategeko ya Musa, abantu biyita intungane. Hari n'undi muntu witwa umusoresha, uyu nguyu we yari umunyabyaha. Umufarizayi rero n'umusoresha bombi bahurira mu ngoro y'Imana. Buriya ikintu cyiza cy'Imana nuko ari umunyabyaha, ari uwaraye yishe umuntu, ari uwaraye mu busambanyi, ari uwaraye mu nzoga, ari uwaraye mu cyumba cy'amasengesho, ari uwaraye ataryamye yigomwe asenga Imana, bose bahurira mu ngoro. Kandi twebwe iyo tubarebera inyuma tubona bose ari abana b'Imana, ariko Imana yo ireba mu mitima. Umufarizayi rero yaraje aremarara asengera mu mutima we ati ndagushimira ko ntameze nk'abandi bantu b'ibisambo b'abahemu b'abasambanyi, mbese nk'uriya musoresha nsiba kurya kabiri mu cyumweru ngatanga kimwe cya cumi cy'urwunguko rwanjye rwose. Birashoboka koko ibyo yavugaga byari byo, ariko iyo urebye ntabwo uyu muntu yaje gusenga, yaje kwivuga ibigwi. N'ikimenyimenyi we ntabwo abwira Imana, oya, asengera mu mutima we ati simeze gutya, simeze gutya, mbese muri make arisenga. Naho umusoresha we yihagarariye kure atinya no kubura amaso ngo ayerekeze hejuru, maze yikomanga mu gituza avuga ati Mana yanjye mbabarira jyewe ndi umunyabyaha. Muriya rero ibyiza byose wakora ubikorera wowe ubwawe n'icyubahiro cyawe ntacyo byakugezaho. Muri iki gihe biraruhije kujya mu ngoro y'Imana cyangwa mu kiliziya ngo ubone abantu bapfukamye, abantu bahagarara basenga bemye, mbese gupfukama birabagora cyane. Nyagasani duhe kuguha icyubahiro kigukwiriye, kuko uri Imana. Iyo tugeze imbere ya perezida cyangwa abandi bategetsi dukoma amashyi, iyo tugeze imbere y'abaminisitiri tubakomera amashyi, twagera imbere y'Imana tukemarara bakoma mu mashyi twebwe tukifata ukundi kuntu. Reka igihe cyo gupfukama cyagira twe tugahagarara, igihe cyo gupfukama cyangwa cyo guhagarara cyagira bakicara iyo batanashakuje ngo biganirire. Bavandimwe, dukwiye kwisubiraho tukamenya ko Imana irusha icyubahiro abo bose twubaha. Niyo mpamvu dukwiye kuyubaha tukayipfukamira kandi tukamenya ko turi bato cyane imbere yayo. Uyu mufarizayi yabuze Imana ataha uko yaje, kuko yari yuzuye ubwirasi. Ariko umusoresha we wasabye imbabazi akemera ko ari umukene, yabonye Imana arayitahana, ataha yahinduye amateka kandi yahuye n'uwo yaje gushaka. Hari benshi bajya gusenga bagataha uko baje. Imana idusure muri iyi minsi, ntabwo tubona uburyo bwo kujya gusenga kubera icyago cyaduteye cya coronavirus. Reka duhindure umutima wacu ingoro ya Nyagasani, kandi igihe tuzagirira amahirwe yo kujya gusenga tuzapfukamira Imana tuyishimire, kuko burya twabaga twambaye ikirezi ntitumenye ko kera. Nyagasani ngwino udutabare, ni wowe twiringiye. Yesu ati ndabibabwiye, uwo musoresha yasubiye iwe ari intungane, naho ureka undi. Kuko uwikuza wese azacishwa bugufi, naho uwicisha bugufi akazakuzwa.
bavandimwe niba hari ikintu gituma abantu baryana muri iki gihe ni icyubahiro n'ukwirata n'ukwishyira hejuru imana idusure imana iguhe imbaraga imana iguhe gusa nayo kandi inzira yanyuze ni inzira yo guca bugufi nyagasani abigushoboze urakabaho